nongeye kubasuhuza mbaye ikaze ni karibu kuri Ruriho TV ni karibu cyane. Ese wemera ko urukundo nyarwo rukibaho? Iyumvire ubuhamya bw'umusore witwa Kenzo Dennis uturuka mu muryango w'abakene n'umukobwa witwa Keza Grace ufite iwabo b'abaherwe. Ati nitwa Kenzo Dennis, ndi umusore w'imyaka 25 y'amavuko. Navukiye mu cyahoze ari komine Musambira, ubu akaba ari mu karere ka Kamonyi. Mu by'ukuri nashimishijwe cyane n'urubuga mwaduhaye aho mudusangiza ibyiza byinshi, nyuma natwe mukaduha umwanya wo kuvuga katuri ku mutima. Dore ko mbona rero ibi bizafasha benshi mu kubona byinshi nkenerwa mu rukundo ndetse no gusobanukirwa byinshi birushijeho cy'urukundo ari cyo impamvu yo gukunda n'ibyiza byarwo. Njya nangazwa kenshi rero no kumva urubyiruko bagenzi banjye bavuga ngo urukundo ntirukibaho, ari nayo mpamvu yaneye kubandikira ngo mbaho ubuhamya mbahamirize ko urukundo rwahozeho, ruriho kandi ruzahoraho. Nubwo nyine hari benshi babifata nk'aho ari defo yo kubyirengagiza, kuko umuntu wese muzima ufite umutima agira umutima we wumva wishimiye, akamubona nk'umurutira abandi muri byose. Aha rero benshi mwahita mutangira kuvuga ko benshi bahuzwa n'ibintu. Ibyo bibaho rwose simbihakana, ariko nguhamirije ko umuntu uzagukundira ibintu aba afite uwo mutima we wifuza, ari nayo mpamvu urugo rwubaka mwakubakana rudatinda gusenyuka, kuko nyine aba haradahari. Natinze rero reka mbagezeho ubuhamya bwanjye mu bijyanye n'urukundo. Ubwo nigaga mu mashuri yisumbuye mu ntara y'Amajyaruguru, dore ko naturukaga iwacu mu Majyepfo muri Kamonyi nk'uko nabibabwiye. Umunsi umwe w'itangira ry'amashuri nateze imodoka ingeza mu karere ka Gicumbi ahahoze muri Byumba, maze ngeze mu mujyi ntega umunyonzi, dore ko kuva mu mujyi kugera ku ishuri byadusabaga gutega igare ry'amafaranga 100. Nibyaje kumira rero kuko igare nari ndiho ryaje gukora impanuka, maze ndakomereka cyane mpita njyanwa mu bitaro bya Byumba, dore ko nisanze ndyamye mu bitaro nazo nuko nahageze. Impanuka yanjye yambereye umugisha ku buryo nazibagirwa ibyiza nahuriyemo nabyo aho mu bitaro. Muti byagenze bite rero? Ubwo nari ndi mu bitaro nta muntu n'umwe nari mfite wanyitaho, ndetse habe ngo nagira n'uwo nabona wenda ngo mumenye, cyane ko n'ubundi hari kure y'iwacu kandi nta nubwo nari meze neza. Aho mu bitaro rero sinagemurirwaga gusa nk'uko byumvikana, nisungaga bagenzi banjye twabanaga aho mu bitaro. Umunsi umwe maze kugarura agatege, hari nimugoroba nka saa 12. Aho mu bitaro haje umukobwa usukwe wari ugemuriye nyirasenge, nawe wari urwarije umwana muri ibyo bitaro. Yaranyegereye aransuhuza aranganiriza ndanyurwa, yambajije byinshi kuri njye, mubwo bwiza ukuri kose nawanega amatwi. Namubajije amazina ambwira ko yitwa Keza Grace, nanjye mubwira ko yitwa Kenzo Dennis. By'ukuri numvaga ntacyo nakavuganye na Keza kuko nabonaga ndenzeho mu buryo bwose. Bwarakeye Keza aragaruka ku bitaro anatahana na nyirasenge wari usezerewe, ariko buri munsi Keza yarangemuriraga akansura kenshi, ari kumwe n'abakobwa bagenzi be biganaga, dore ko we yigaga hafi aho anataha mu rugo iwabo. Mu by'ukuri twabwizanyije ukuri, amenya ko nkomoka mu cyaro hirya yo kandi mu muryango ukennye. Keza yaranangaje cyane bitewe n'uburyo yicishaga bugufi kandi ari mwiza cyane, akomoka mu muryango w'abaherwe. Keza yanyitayeho bihagije, dore ko na mama waje guhinduka mu mabukwe wanjye yari umubyeyi w'urukundo w'ubupfura buhebuje. Papa wa Keza waje guhinduka data bukwe,
yakoraga kure yaho kuko yari ahagarariye uruganda i Kigali, we nari naramubona ko yabonekaga gake. Keza yambaye hafi kugeza nsezerewe mu bitaro, aramerekeza njyana ku ishuri nkomeza amasomo yanjye. Nyuma twarakundanye, anyibonamo nanjye bibuko nguko, kandi mu by'ukuri nta butunzi cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyaduhuje kitari urukundo. Kugeza ubu twarashakanye, twararushinze mu minsi ishize. Uburyo tubanyemo n'uburyo twari tubanyemo mu minsi yashize bitangaza benshi. Nagerageje no kubivuga mu magambo make, ubwo sinababwiye uburyo yansuye mu rugo, ababyeyi bakamwishimira, haba inyuma ndetse no mu mico ye itagira amakemwa. Mu by'ukuri rero abahakana ko urukundo rubaho naraje kubateranya mu minsi ishize, banahira ubukwe, bareba ubukwe bwanjye, ubukwe bwiza, umukobwa mwiza twashakanye nkunda kandi dukundana. Mbabwira ko urukundo ruriho kandi rukiriho. Keza yankunze nta kintu na kimwe ashingiyeho, kuko nta mafaranga nari mfite, nta bintu birenze nari mfite. Yankunze nsa nabi, ndi mu bitaro ndwaye, ndembye, mbabaye, ariko ntiyabyitaho, arankunda. Munyemerere mbabwire rero ko urukundo ruriho, rukiriho kandi ruzahoraho. Nubona rero umuntu ugukunda, uzamwiteho, umufatirane, umukomeze, ntazagucike. Mumfashe dukomeze dushyigikira uru rubuga, dukomeza kutugezaho ibintu byinshi bitandukanye byiza, natwe bakaduha umwanya tukavuga iki turi ku mutima. Kanda subscribe, like, share na comment. Mugire ibihe byiza. Amahoro y'Imana bane namwe. Rero mwakoze cyane. Ngubwo ubuhamya bw'urukundo rwa Kenzo Dennis, umusore w'imyaka 25 nk'uko twabibonye. Urukundo rwe rwaramuhiriye, aza kubana n'umukobwa mwiza cyane witwa Keza Grace. Bakundanye barahuriye mu bitaro, ni inzira ndende rero baciyemo. Byinshi mwabyiyumviye. Reka ngusabe kandi subscribe, like, share na comment. Mugire ibihe byiza.